Ikigoryi. Inde wita ikigoryi? Wowe uri ikigoryi kibi cyane. Nimba ndi ikigoryi, wowe uri ikigoryi kazi. Teka abakobwa gusa. Umva. Ibyari kera ntabwo ibyo byuba. Nakujwibura. Ntabwo uzi n'impamvu ndi kukubwira gutyo wamanje ukantega amatwi nkakubwira. Ngaho miza wambwira noneho. Ndashaka kukubwira ku bijyanye na wa mukobwa amaze iminsi mbona muri kumwe muhararanye Imana. Ese nabonye njye warunzamuye kamere. Urabona ariko tubirimo neza mwana ntari biryiwe. Ukuri? Jepe ngambwira. Uzura mukobwa. Man, ibintu by'ibitabi umva nibyo yirirwamo. Ariko nawe wasanga uri mugenzi we, ndabona warabaye nk'ikirara, wasanga nawe uri mugenzi. Ibiyobyabwenge. Man, ra mukobwa ewa umva uravuga ibiyobyabwenge. Manza na mugayikoresha. Ariko iyo utinye kuva wasanga ndi mugenzi we. Ndakwiye ko arapotre. Njyewe niyoza ibiyobyabwenge utazabona imisatsi ikaraze ngo nsome ibiyobyabwenge. Njye ntabwo ndi umunywi w'itabi. Ariko man uzi n'ikindi none nkubonana nawe mukobwa none nzakweka icyo nzagukorera. Vuga ko ari itiko ahubwo ko umukeneye. Uzi ko nakogoshesha n'urwembe man. Urimo urakina we sha, izo ni blague. Uwo urimo urakina. Ishi. Cyangwa mbona ngenda ntabwo urambona narakaye. Nakuje kwibura. None uzi n'ikindi njye nahita nkubaga noneho. Sha. Nuko uvuka mu muryango uzi kwiruka. Njyewe nkukubise ariko ndagiye.